Reka tujye kuri polisi ho gatoya, nayo ni ikipe yahagarariye igihugu mu mikino mpuzamahanga. Ubwo turavuga CAF Confederation Cup, igikombe cya kabiri kuri CAF Champions League. Ubwo ni ikipe iba yaratwaye igikombe cy'amahoro cyangwa se igikombe cy'igihugu, niyo yitabira icyo gikombe mu Rwanda. Murabizi ko u Rwanda ruhagarirwa n'amakipe abiri. Fred, ikipe bita polisi, ikipe yitwa polisi ikubitwa bibiri ku busa yasuye, iyo bisa nkaho bigoye cyane noneho kurusha peri. Polisi urayibona gute, wayibonye gute? Polisi nyine ntibiriya nayo niteze nyine byabaye byose nta cyantunguye, abarabu n'ibindi bindi ngerezi leta yose yava mu barabu bitagiye hejuru ya bine mpita mvuga atahuye bashobora kuba bakinnye nitaye kukwireba. Amakipe y'abarabu bro n'ibindi bindi anterwa rero kuri polisi yo hari chance, hari chance. Ntabwo polisi nyine ntabwo ari byinshi cyane, ndi bwise ntabwo uzi impamvu se baburetse nkubwire impamvu polisi ari umupati ukunda igihugu cyane, uretse ntabwo turi ntabwo ngende wite indiho cyane kuko izatsinda ibitego birenze nyine. Umva nyine njye nkubwire ikintu nshingiyeho, difference y'ibitego ni bingahe? Sinarebye match bro, urumva? Ariko abayirebye banganirije, twanaganiriye bavuze ko polisi yagerageje gukina iterwa penalty inabona carton rouge. Ntabwo ndi kubona hari bube baburetse nkubwire impamvu, urumva? Ntabwo ndi urumva ari kintu polisi cyayigonje, penalty ziva ku makosa, rouge iva ku makosa. Simbihakanye ikipe iri gukina ku cyo kibuga, ariko si kibuga, kibuga cyo hanze abari barimo ntabari. Erega bro simbihakanye, ariko tubyemere. Ubuse ubu ntushobora kuvuga ati ntitaye nshingiye Constantine ukavuga ati njyewe ngiye kujya ku debating, ibintu byo ku debating ntimubizi. N'umwana wize muri bya bigo biri private n'uwize mu kigo cya leta, birashoboka ari probability y'uko uwo wize mu cya leta yamukubita, ariko bikubiye gake gake. Noneho ibaza uwo mwana umusanganye audience y'iwabo nubwo n'abafana bari bariye, ari mu kigo cye gutya ahumeka bizi ko hari guca aba cleaner iki abantu bose araho mu kigo cyabo. Ibi nagukorera nta bumenyi nyine. Aha rero ni cyo cyane kugaruka mvuga ati abarabu stili mwabagabo kubona polisi hanyuma duhe na Fred umuntu nagusa rero polisi pita polisi yagutwaye iki polisi mupfiki polisi ntashye dupfa ariko nakintu kiri hari change rero ngiye impamvu nyine ndi kugarukaho na yumvise ati mutegereze mu rwego rwo mu Rwanda polisi za rero rero mbigarukeho chance ndi kuvuga niyo kuba bafite match ya tour niyo bafungure pere niyo bazakirira umuturage wese wa Nyamirambo hafi ari azagitega yinjiremo ku buntu batize umupolisi nduru banafasha oya baburetse. And then polisi mu kibuga bro ifite quality, ifite abakinnyi beza nicyo ndi gushingiraho, kandi ifite attack nziza. Polisi ko bagiye Mozambique zagenda ba uretse tuze igigo yagiye, urumva? Kuba bafite match retour bro, icyo kintu tugikigarukaho cyane. APR ikina na Pyramide i Kigali byarangiye ari bingahe bingahe jo bagiye muri Pyramide kwa Pyramide byagenze bite? Sisita sibyihuse rero ako kantu ko kuvuga ati match retour birashoboka kuri noneho kuri iyi polisi noneho ifite Imana ifite abakinnyi bari hejuru bya tari ni quality kugeza aho dushaka guhereza ubwenegihugu umwata kwabo ngo yatakire Amavubi. Uwo muntu mani wenda benshi bashobora kuba batabyemera kuvuga ati ni high level cya top class, ariko byibura arusha bina rero iyo ni indi debo rero polisi nyine njye nicyo nshingira iyo wenda ku rwego rwa shampiyona yacu, ariko ubundi nta nubwo ari n'umuntu wa danje njye polisi nihagarare neza muri defense atake yayo, nizeye ko ibitego birenze bitatu babitsinda babishatse, ariko umufana muri stade ayifashe kabisa. Nkanjye nzaba ndi muri bariya bantu igihe nikinkundira, ngomba kuba ndi hariya muri pe barayice bibiri kuya tuyirebe ubu n'ubu ntiriye iriya match ya force Efitas wayibonye gute polisi urayiha ayahe mahirwe twihuta kuko n'ubundi none ni ukwihuta kuko polisi zavamo ngende ya mahirwe kuba yatsinda
shaka gutsinda kuko aba bariya nako bazaza bakina ngo bivunagura ajya ushaka gukina defensive game ariko police ifite attack nziza njye nigeze kina rushya APR FC na Mediane nziza yabamuha Mediane yabamuhajire ani Elijah Kirongozi Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Champion ko yabiryaze muri baremewe muri muri mikino muzamana njye muzawe wayo baremewe ushaka ashyira muri jana baramutse ko ngo bizagorana andruk bizagorana ariko rero hari reka tu closing reka do closing ku giti cyanjye police hari irakubitwa nka kimwe kusa kubera ko izabiri iwabo numva kipe barayiru irarushwa irarushwa nawe banyamahanga muvuga muri police nuko mwabamo muri APR ntibaramenyerana muri police nabo ntibaramenyerana bituma ngira ikindi gituma eh kandi kindi police nibwo bwa mbere itabiri ya mikino hari ni nshura wigeze wumva police itabiriye iramiki iyo bagiye gwe rega ngiye man hari ibintu njana meranya namwe boretse ngiye kumbwira impamvu hari ibintu nemeranya namwe ikipe muri kuvuga igiye gukina nayo ntago ari Al Ahly bro ntago ari Mamelodi ni ikipe nayo iri aho ngaho isanzwe bo birashoboka nayihaye win ishobora ku winning nuko nubwo bwa mbere giye mwirushanwa irangije hera mu barabo ubundi giye mu barabo baraguhabura uvuye wahabutse ariko ni ikipe yatsinde kuri penalty ni ikipe igitego cya kabiri sinuko ibintu byagiye nyine batugwe neza birashoboka birashoboka ariko ntiyava ntiyakomeza uko era equipe na ene equipe nta kireka do closing ga do closing case ya police ni hamaze iminsi ari ingingo nyinshi zivugwa ariko usa Dennis and Fred catch us live at Triple Sports Arena.